sanone kigakora ku mabere kigana gusoma ko kimeze nk'umuntu we kiri abatuye mu mirenge ya Kinigi Nyange na Musanze yo muri aka karere ka Musanze by'umwihari kabiganjemo abagore bamaze guhura n'inyamaswa baravuga ko ibikorwa iri gukora igamije kubafata ku ngufu neza neza bijya gusa n'iby'umugabo akorera umugore iyagamije kumukoraho imibonano mpuza bitsina kiri kuza nk'umuntu nk'uko wabuje nka gucyo nyine ariko usa nk'ingagi kikaba nk'umuntu cyakugera imbere kikagukarisa cyamara kugukarisa kigakorera ibyo kigukorera nyakugusambanya cyamara kugukarisa kigahita kikujaho kagasoma kagukarisa mu mabere hehe mbese uko umugabo yakenera umudamu nawe uri kubyibuka kubera ko hano epfo gake hari byabaye nuko umugabo yari ariyo kamwirukaho umudamu yirukira mu nzu ageze mu nzu cyakora akinga icyumba umugabo nawe yibika ahantu noneho karinjira ntabwo ari gutinya no kwinjira mu nzu karinjira kakinjira uwo mugabo barakinze aratabara urugero rwa hafi ni uyu mugore wo mu kagari kagaruka umurenge wa Musanze wo muri aka karere ka Musanze cyasigiye imvune n'ibikomere nk'uko bigaragara mu mashusho akaba yacyamuruweho n'umugabo wasanze kimaze kumugarika izuba ryaravaga ku manywa y'ihangu gusa ntabwo kurumana ko ntikigeze cyasama ngo mbone ko gahunda gifite ari yo kunduma ntabwo kigeze gikora ibindi bimenyetso byo kuryana nuko umfata ntabwo numvishe gitereyemo imbaraga zo kunusha numvishe kimfashe n'amaboko kuko nabonye ari intoki nk'iz'umuntu kirafata kifata amaboko kiyakura ku mutwe kirambika gutya uwo mugabo nibwo yahise nta gahunda yo kuba cyankubita wenda kishizemo izindi mbaraga undi yari yo gahunda ni inkuru bigorana kumvisha amatwi gusa ngo kuko ibikorwa by'iyi nyamaswa iri gufata abagore ku ngufu iri kugerageza kwitwara nk'abantu igakishamo ikavuga nkabo ibigana nk'uko babivuga ubwo rero mwibeshe uhagaranye n'abagabo bakavuga ngo ni ingore kazi kuvuga iyo nyamaswa ibaza nguki irabaza ngo ni ingabo cyangwa ni ingore yasanga ingore ubwo nyine hagira uvamo ati ni ingore cyangwa ni ingabo ugasanga ikibazo cy'umudamu kize gute kiravutse iyo nyamaswa iri kubaza izi kuvuga ikoresha uruhe rurimi ururimi rw'urunyarwanda siko tubyumvaga wumvise ibaza irabazaga wumvise ibaza nguki ni ingabo cyangwa ni ingore umudamu umaze iminsi wapfuye kamugiriye nabi mbese ubwo biba ngombwa ko agera na CHK agapfa utuye hari ku kazu hirya uri kugana kuri penapi abagore n'abakobwa bemeza ko bamaze kuyicika abatarayikubita amaso ariko inkuru zayo zabatanze mu rugo baravuga ko bibahangayikishije cyane bakifuza ko yakurwa muri aka gace ikava hagati yabo urw'ikekwe rugashira ubu nyine ni ukugenda utekereza ko uramutse uhuye n'iyo nyamaswa wagira ikibazo numva ko duhangayitse ko zakidukiza tukareba ko twahumeka kuko turahangayitse bagisubiza iyo cyavuye iyi nyamaswa bivugwa ko imaze iminsi mu baturage batuye hafi mu mizi y'ibirunga kuri bo ngo biragorana kuyitandukanya n'ingagi ni ikibazo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bavuga ko butashoboye guhita buvugaho ngo kuko bitewe n'uko inama batangiye ku gicamunsi yari inzu igera saa kumi n'imwe z'umugoroba itararangira ubwo hahita hakomerezaho indi nk'uko Bwanaramuri Janvier umuyobozi w'aka karere yabivuze icyakora umuyobozi wa parike y'igihugu y'ibirunga Uwungeri Prosperi avuga ko byamenyekanye ko iyi nyamaswa iri gucaracara mu baturage icyakora akavuga ko muri iyi parike iyi nyamaswa itabamo ikaba ikomeje gushakishwa n'aho yaturutse ngo isubizweyo iriya nayo ni iyi nyamaswa iba mu Kagera iba muri Nyungwe muri parike nasiyonali y'ibirunga nta terambere ariko ntabwo nari twari bwamenye aho yaturutse ariko ibyo gufatanya gukurikirana kumenya aho kiri kwerekeza aho cyavuye nibyo turi kugerageza guhuza amakuru n'icyo twakora mu gihe inyamaswa itarafatwa ikomeje gucaracara mu baturage ari nako ikomeje kubuza amahoro abiganjemo abagore haribazwa n'inde gikurikirana cyaba iri guhutaza harimo n'uyu mugore wari utunze umuryango nyamara akaba atakiva mu rugo muri kamere y'inyamaswa yitwa igitera harimo koko ko yikundira abagore gusa bikagorana kwiyumvisha uburyo inyamaswa nk'iyi yihagararaho ku maguru yayo ikararikira ikiremwamuntu ibi byo kumusambanya Emmanuel Bizimana Isango Star i Musanze.